Mezi ya pre-season batari bahari. Cyane. Rayon Sport iravuga iti: "Rero ntabwo twabahemba mutari muri mu kazi." Mutarakoze. Ariko nabo bakavuga ngo impamvu tutakoze ni uko mwari mutaraduha ibyo mutugomba. Nimwe mwabiteye. Si amakosa yacu impamvu tutitabiraga akazi. Urumva, Rayon Sport ijya mu Ni nk'amande mategeko. y'ubukererwe. Ijya mu mategeko, ibona nta ngingo n'imwe yirengera kuba itabahemba ukwezi kwa gatandatu n'ukwezi kwa karindwi. Yego, niba bakoze imyitozo, ariko impamvu yabyo niyo wayiteye. Rayon Sport ifata amafaranga iyashyira kuri konti zabo ukwezi kwa gatandatu n'ukwezi kwa karindwi. Urumva, yaba Isudiyani ndetse na Faringanya. Ngira ngo perezida yanahamije ko rwose batandukanye na Omar Nyingi, bamaze gusesa amasezerano we na Abdoulaye Jaro. Bivuze ngo rero Abanyasenegali bamaze kubona amafaranga y'ukwezi kwa gatandatu n'ukwezi kwa karindwi. Biteganyijwe ko rwose nta gihindutse, icyabihindura ni uko babona amakipe bakavugana nayo, noneho bakaza bakabwira Rayon Sport ko babonye amakipe, ubwo Rayon Sport ikishyurwa. Rwose nta gihindutse, ejo kuwa kabiri Abanyasenegali Sudiyani na Faringanya bazaba bageze i Kigali. Nta gihindutse, abantu babyumve neza, nta gihindutse, bazaba bageze i Hanyuma Kigali. tugenda dusoza kuri iyi myanzuro y'inama yaberagaho bita muri Hani ini Hani. Ruyenzi. Wa Ruyenzi. Eh. Hanyuma rero undi mwanzuro wo bita Haji Kanyabugabo. Byagenze Haji bite we? Kanyabugabo arishyuza Rayon Sport miliyoni 35. Ariko abareba Ziri kugenda zikura abareba kuko zari bishyura 30. Kanyabugabo rwose. Urumva? Zari 30, zigenda zikura, Ubu zikura. zimaze kuba 35. Axel, abareba bishyura Kanyabugabo. Kuko Kanyabugabo Reka twumve umwanzuro bafashe. bivuga ko ari nawe wakoze deal ya Paveri. Reka twumve umwanzuro. Ngo yaramubitse cyane. Cyane. Kanyabugabo, Perezida Muvunyi na Perezida Tadeyo bemeye ko bamuhaye 10, 5 Muvunyi, 5 Tadeyo, ariko agakuramo ngo ikirego. Akagikuramo, 25 zisigaye. Yageze muri RIB se? Yarambwiye ati Yakandagiye tugiye noneho. Barambwiye ati tugiye kuguha 10, ariko kiriya kirego nk'umuntu wacu uba ugikuyemo. Uba ugikuyemo. Yagiye muri RIB, noneho ntiyanaregariyo, yareze Tadeyo. Bavuga ngo Yagiye muri nicyo cyatumye nyine bavuga bati: "Wowe ikirego kivanemo, turaba tuguhaye 10, 5 za Muvunyi n'5 za Tade." Noneho 25 zisigaye bamubwira uburyo nayo azagenda ayahabwa. Bavuga ngo Zingahe se zose hamwe? 35. 35. Ubwo hasigaye makumyabiri Bamuhaye n'eshanu 10, hasigaye 25. Urabona nka bino Kiyovu yakoze ibyo kuvuga ngo tuzabishyira muri ubu buryo bano bakinnyi, ikirego cyabo kikavamo muri FIFA. Na Rayon Sport ibyo yakoze, bavuga ati: "Vanamo ikirego, tuguhe 10, izi 25 wenda nitwakira match ya APR nitwakira match ya APR tuzaguha izindi 10." Ubundi ikintu Ahangaha cyatumye nitwakira ngo match tuzaguha izindi batamwishyura. 10. Gutyo niko Bari bazamwishyura. baramubwiye ko bazamwishyura. Urumva azageza muri Rayon Day umwaka utaha. Bari baramubwiye, urumva Ruvuyaga, bari baramubwiye ko bazamwishyura muri za match ebyiri za nyuma za shampiyona. Noneho haba ikibazo cy'umutekano, babahana gukina awikuru. Ubundi niko Tadeyo yasobanuye ko impamvu batamwishyuye, bagomba kumwishyura muri za match ebyiri za nyuma, birangira bahanwe gukina nta bafana, bakina awikuru, miliyoni itaranize. Umuntu yaradusekeje, aravuga ati: "Kanyabugabo erega amafaranga ntayo uzabona." Ikintu Ati abantu tugifitiye ibirarane Tigana n'igihe Tigana yakiniye, abantu tugifitiye ibirarane biri. Ariko icyo mbaza, Urumva, ibirarane bafitiye biri ngo ni Biri. ibya Birakira umukinnyi. Musakombe. Musakombe Birakira umukinnyi. Niga kera, niga muri primaire, bajyaga baza gukora réception mu rugo ku Kicukiro na ba Zapi, bafite Zapi baro Mall. za tango, baduhaye baro za tango nko muri 2000. Uri kumva iyo myaka? Yego. Baracyamufitiye ibirarane n'abatigana. Ibintu Nawe by'ideni, ibintu by'ideni muri Rayon Sport ntabwo ari inkuru. N'abafashe 10 Kuko atuze. Rayon Sport urabona yitinye n'umunyamakuru mujyamo ideni. Wowe se kandi. Hari abanyamakuru b'amadeni. Oya se wowe. Hari abanyamakuru irimo amadeni. Ntabwo byabura. Hanyuma iminota ntiducike, hari abakinnyi bane bagiye gutizwa Abo ni bari bande muri rero? Abakinnyi Baragenda bane. gute? Barajya hehe? Umukinnyi wa mbere utizwa yitwa Ndikuriyo Patient. Umunyezamu wavuye mu Magaju ashobora gusubirayo. Ni umuzamu baguze bavana mu Magaju. Ndabyibuka buriya Patient asinya nari i Nyamagabe rwose, kuri hoteli yasinyiyeho y'i Nyamagabe. Ari kumwe na Masudi Narcisse na Rukundo Abdulrahman Papure, bari abakinnyi batatu baturutse i Burundi. Hano kwa Perezida. Kwa Perezida rwose, abantu barahazi. Mu murenge wa Gasaka niko Mu bahita. Nkende. Hanyuma Cyane. Icyo Rayon Sport yanze rero, yanze gutunga abazamu batatu b'abanyamahanga. Umva, agomba gusinya Pavel Nzira, baracyafite Drissa Kuyate, baratunga abo b'abanyamahanga babiri batiza Ndikuriyo Patient. Patient arajya muri AS Kigali, amakuru namenye arajya muri AS Kigali. AS Kigali yatakaje abazamu babiri, yaba Kanuma. yaba Dorfe na Gaël. Bivuga ngo basigaranye Kanuma wenyine Pascal, umuzamu mwiza cyane. Ariko ikina Urumva? Agenda. N'ubundi Patient najya muri AS Kigali, ntabwo mpamya ko azicaza uyu Kanuma Pascal. Ari hejuru. Umuzamu muzima Ariko cyane. azamufasha kuzamura urwego. Azamufasha no kuzamura urwego. kutirara. Baratunga abazamu batatu. Urumva AS Kigali ifite Alexandre Mutabaruka. Banafite Kanomo, baramutabarwa niho yibereye, yavuye muri APR. Undi mukinnyi wari ugomba gutizwa, Mwene wabo. Mwene wabo w'Umurundi, yitwa Rukundo Abdurahman Paplay. Paplay. Paplay, umutoza namubwiye ngo ntabwo uri nimero 10 mu ba nimero 10 nabonye nabaho nitwa Ngero Tfi. Ntabwo rwose uri nimero 10. Yaramufetse Wowe cyane. nagushyira kabiri, nagushyira karindwi, cyangwa no muri defense, cyangwa no mu izamu, ariko ntabwo uri nimero 10. Paplay aramubwira ati: "Nanjye aho nakuriye i Burundi sinigeze nyina kabiri, ntibibaho." Sigarana ibikipe Buriya yawe. Paplay nawe birashoboka cyane ko yajya muri AS Kigali, iri muri deal ye, ariko na Mukura birashoboka cyane ko yatizwayo. Hagati ya Mukura na AS Kigali niho uyu musore Rukundo Abdurahman Paplay agomba kujya. Undi mukinnyi ugomba gutizwa yitwa Asana na Innocent. Asana buriya Muhanga yifuje kumutira hakiri kare, mbere cyane, mbere yuko banakina match ya gishuti. Gatera arababwira ati: "Ngiye mume Asana, ntamubyaza umusaruro, nabonye uburyo atangamo passe byamfasha." Ubwo rero Asana ntabwo ndamenya ahantu agomba kujya, ariko ubwo Muhanga iramutse bigarutsemo yamujyana, urumva? Ubwo ni urwego nyine, ni urwego rwe rwagaragaye. Eh? Ubwo ni rwo rwego, none se nkubeshye? Hanyuma aho tutaramenya hanjye rero ni Ganijuru Ishimwe. Urumva ubushize Ganijuru yatijwe muri Vision, nabwo ntiyakinaga. Nabwo ntiyakinaga. Agira n'ibyagira namanuka we niza kuba ikiri mu cyiciro cya mbere yari kuguma yagasozanya. Oya, Gicumbi iri i Kigali, najya kwa Dimato. Gicumbi. Ari i Kigali Ajya rwose kwa guterera Dimato. gatatu, ariko baravuga ngo bakoze amakosa yo kumwongera amasezerano, kuko buriya Ganijuru yari yarasoje, bamwongerera babona ko nta gahunda yo kumukinisha bafite. Niyo mpamvu umwaka wa mbere bahise bamutiza muri Vision, ubu ari mwaka we wa nyuma w'amasezerano. Ubwo Ganijuru rero birashoboka cyane ko yajya muri za Gicumbi, ariko nawe umutoza bavuga ati: "Mubatize nsigarane bake beza nzakoresha nshaka igikombe cya Ejo umutoza shampiyona." yari kuri stade.